gukorana na Urban Boys nabo basaga nkaho bakiri hasi batari bakomera cyane. Nta mukobwa nigeze nsoma rimwe nigeze Kajo kumeze nk'umuntu weshya ntago nabivugira hanga nigeze gusinda aho rimwe ariko handi nyine utakontrola. Whatever I say, whatever I did, I didn't mean it. I just want you back for good, want you back. muri toilette umukobwa araje agusanze marabuze Kajo ntabwo ncika akavuga ngo turyamane wabigenza ute? Umukobwa yaba ari nk'indaya. Twongeye kubashimira abakurikiye Umurwa TV, inkunga mukomeza mudutera, abakora subscribe, abareba ibiganiro tubagezaho. Rero nkuko mumaze kwimenyera, tubazanira abantu bafite impano zitangaje. Rero no munsi dufite umusore afite impano itangaje. Muze kuhaba. Twatangira tumusuhuza. Bite? Byiza. Umeze neza? Meze neza cyane. Ego bari kukubona kuri kamera ariko hari uri kuvuga isi yitwa nde akora iki, bari kukubona gitari, noneho wabwira abadukurikiye uburiwe. Murakoze. Amazina ni Kabeza Joachim. Ku izina ry'ubuhanzi nkunze kwitwa Kajo. Yes, Kajo. Hanyuma nkora umuziki nkuko mubibona, mfite gitari, nkora umuziki wa live, muri band yitwa Salus Music Band. Ni bande ituruka muri mu cyahoze ari Université Nationale du Rwanda cyangwa Université nkuru y'igihugu, ariko byarahindutse byabaye UR, Université y'igihugu cyose nyine. Niho yaturutse, yari Salus Populi irahinduka iba Salus Music Band. Kugeza ubu rero dukorera hano i Kigali, nanjye ni naho mba. Ibindi bikorwa turagenda tubivuganaho gake nyuma. Okay, turabona ufite gitari uzi kuyicuranga, wabyize ute? Tubwire bijyanye n'impano yawe, wayimenye ute, wavumbuye gute ko wabuze gucuranga cyangwa wamenya no kuririmba? Okay, gitari nayitangiye ntinzeho gato, ariko umuziki wo nawutangiye nkiri umwana mutoya niga muri secondaire. Zari nko muri 2006 ngitangira kwiga secondaire. Nibwo natangiye kwiga umuziki. Niga umuziki uri ku manota twita ngo ni solfège. Nyuma yaho nkomerezaho piano nyicuranga nk'imyaka 6. Gitari nayitangiye nko muri 2015. Umuntu ashaka kumva ngo solfège ibyo bintu babyiga mu maseminari, se wize mu seminari ni ibintu by'abakatolike, uhuriye n'ibyo ngibyo? Okay, mu seminari nahize nyine imyaka 6. Kuva icyo gihe 2006 niho nakuye umuziki, kugeza n'ubu ngubu niho uri kumfasha. Hari ukuntu usanga umuntu afite impano yarayikuye, wenda tubona nka bari abahanzi bose baba bararimbye mu makorari, yari abadive, we na background yo kuba bararimbiye Imana mbere. Ngiye naririmbiye Imana nyine ufite muri mu seminari, abanyeshuri bose baba ari abaririmbyi, nta n'umwe uvuyemo. Nanjye icyo gihe none natangiye ndirimba, nkatangira nigisha kuririmba, gucuranga n'ibiki byose. Nyuma yaho rero nibwo naje no gukomeza mu makorari yo hanze y'iseminari muri université. Nibwo natangiye kujya muri korari yaho yarimbaga mu Cyongereza yitwaga Good News Choir. Nyuma yaho mvuyeyo nzi Kigali nabwo muri korari nabwo yitwa Christus Vincit Choir, kugeza n'ubu niyo ndimo. Okay, tutarajya kuri wabanza ukereka abadukurikiye iyo mpano yawe ukabanyurizamo gatoya. Hera kukaye karirimbora. Hera kuko ushaka nyine wumva yuko bavuga no munabirimo neza. Okay. Wifatanya n'izamu n'irondo
shenge mbabarira nziko nta rurabo rutoha rutuhiwe n'akazi kanyimakanya ndagukunda nkagukumbura shenge sinarota nkwangura bizi nabanitegura ngo nze kugusura bati nta n'umwe usuka hari akazi rukundo we kwizamu mbangutekereza nkafatiya Kiyovu nkaboneza Umuhima Kimisagara na Nyabugogo umuseke ukera izuba rikarasa nkagira iyo mbundi nshengura ibitugu narwo urukundo runshengura umutima nashaka kudomoka nareba iyo utuye nkasanga ariko ariyo bigwa rukundo we nta rurabo rutoha rutuhiwe nziko akazi kabonwa n'uwazerereye n'ubiciwe imbeko naba nkabihese wambona hehe ko naba nyikubereye naho wankunda nje sinagukundira na joteme inzari gutemabara rukundo we. Wow, uzi kuririmba pe, uzi kuririmba bidasanzwe. Uhereye ku ndirimbo twakita karahanyuze, nizo muririmba gusa kuko tubwiye kuririmba muri bande, nizo mukoresha zonyine cyangwa muravanga ku buryo wenda niba ari bande hari n'abantu babatumira ku buryo umuntu akubwiye ngo ndirimbire ino ndirimbo wenda nko muri izi zigezweho wabikora cyangwa ni karahanyuze gusa? Karahanyuze twazitangiye mbere, ubwo ndi kuvuga muri rusange nka bande yose, ariko ubwo numva no ku giti cyanjye nibwo ndazitangiye. Natangiye ubundi kuririmba nyine ibintu by'umuziki uri live ngeze muri kaminuza, hari muri 2012, urumva hashize imyaka myinshi. Nibwo natangiye rero kujya ndirimba ibintu bya karahanyuze, nkashyiramo no tuzungu dukeya, ariko karahanyuze ubundi nicyo kintu twibandagaho cyane muri bande. Kuva icyo gihe rero nibwo natangiye karahanyuze, ariko nyuma yaho nje Kigali nibwo natangiye kujya nshyiramo n'izindi ndirimbo bitewe nyine n'ahantu twagendaga turirimbira. Urumva twarimbiraga abantu basirimutse, bikadusaba ko dushyiramo n'indirimbo z'amahanga zose buriya ndazizi, gerageza nyine kuvanga, ariko twatangiye umwimerere wacu ari karahanyuze. Ubu rero kubera ko ahantu dukorera ariho hatwoburije kuririmba indirimbo z'inyamahanga, byatumye duhindura, ariko nazo turazizi. Ni byiza niba hose muhagera. Reka tujya mu buzima busanzwe. Rese ufite umuntu kugeza ubu ngubu musohokana ukavuga ngiye kwambara gutya noneho? Icyo kibazo kugeza ubu rero ubu ntawe, ariko mbifite muri gahunda kandi vuba cyane. Ni ukuvuga ngo umuntu ugukurikiye akavuga ati no musore afite impano, ni mwiza, wenda yujuje ibyo nifuza, amaso aguma hanga. Icyo kibazo kiragoye, ntago nagisubiza nonaha, ariko ndabiteganya vuba cyane ku buryo abantu bazabona ko nahindutse nyine, nsigaye mfite umuntu dusohokana. Ubwo ngubwo uzatubwira mu kindi kiganiro. Ngaho dushyireho akaririmbo
noneho muri utwo ngutwo tw'inyamahanga. Yego. Okay, ntabwo ndi bukaririmbe kose ariko ndagerageza. Nta kibazo. Yes. I guess now it's time for me to give up. I feel it's time. Get a picture of you beside me. Got your lipstick mark still on your coffee cup. Oh yeah. Get a fist of pure emotion. Get a head of shattered dream. Gonna leave it now behind now. Whatever I say, whatever I did to mean it. I just want you back for good. Want you back, want you back. I want you back for good. Whenever I'm wrong, just tell me the song and I sing it. You'll be right and understood. Want you back, want you back. I want you back for good. And away, ba-la-la-la. Pick it out the story, no, was it good? No, but in the corner of my mind, celebrate the glory, but that was not to be. In the twist of separation, you accept being free. Can't find any love inside for me. Whatever I say, whatever I did to mean it. I just want you back for good. Want you back, want you back. I want you back for good. Whenever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. You'll be right and understood. Want you back, want you back. I want you back for good. I guess now it's time that you can back for good. Wow, ndumva birimo neza pe. Ari karahanyuze uragenda ukayikubita koko umuntu akemera. Ari izi ngizi z'inyamahanga nazo birimo neza. Courage pe. Navuga ngo courage none watubwira iyo Salus bande ikora gute, kuko niba uri kumwe koko nk'abantu bakora nkawe yaba ari bande irenze. Tubwire Salus bande umuntu ayibona te cyangwa wowe ku giti cyawe bimeze bite? Salus kwanza ni Salus Music Band. Okay, sorry, Salus Music Salus Band. Music Band, yego. Salus Music Band rero dukora muziki nyine uri live, dukorera muziki wacu muri Marriott Hotel murayizi ba mu mujyi. Dukora buri wa kane, ariko hari iminsi hinduka bitewe nyine na gahunda za Marriott. Rimwe na rimwe tugakora no ku cyumweru, ariko ubundi dukunda gukora ku wa kane. Guhera saa moya kugeza saa 4 z'ijoro. Tukaririmba nyine indirimbo zitandukanye biterwa n'ibyifuzo by'abantu baba bari aho ngaho nyine babaje kwenjoyinga cyangwa kwishima y'abakiriya nyine ba Marriott Hotel. Uburyo rushaka kutubonaho ani kuri za social media zitandukanye, kuri Instagram, Salus Music Band. Salus Music Band nyine still niyo mazina dukoresha. Ushobora kudusangaho ka likinga uga followinga. No kuri YouTube turi hafi kushiraho indirimbo bo irahari nayo ni Salus Music Band. Nayo mwayivisita mukarebaho. Turateganya gukora ibikorwa bikomeye cyane. Okay, navugaga mu buryo bwo kuba niyo mfite ikirori nyene abantu basusurutsa abashyitsi umuntu yabona gute se nago muboneka Marriott ihoriboka ibye cyangwa hari ukuntu mwaboneka? Ku buryo rero bwo gukora ikirori turirimba mu bukwe agara makwe mu bukwe. Ego tukunda kuririmba mu bukwe n'ibindi birori byose umuntu dutumiyemo turaboneka. Kutubona rero ni kuri nimero nta handi ushobora kumpamagara. Ushobora guhamagara umuntu yanagiye kuri izo social media yagenda akabandikira kuko birakunda mukabonana. Okay, tugaruke mu buzima busanzwe. Kajo ni irihe jambo rijya rimwe inspira mu gihe yumva yabuze imbaraga mu buzima bwe akavuga ngo kubwira ijambo
I have to keep up. Ijambo rinyesipira se nirihera ko ntaryora mu kinyarwanda se mu cyongereza ni iryo ryose ijambo uvuga ngo iri jambo nawe ndi kubwira ryagufasha mu gihe uri muri situation runaka. anje ntaryo pe ntaryo mfite singiye kubeshya. Ariko ikintu kikunda kungarurira imbaraga no muziki ku buryo numva nsubiye neza kabisa, nubwo imbaraga zaba zashize iyo mfashe gitari cyangwa piano nkacuranga cyangwa nkaririmba. Mu buzima hari ibintu umuntu abona akavuga ngo iki kintu cyabaye kiragiye ariko cyaranshimishije kurusha ibindi byose. Hari ikintu waba uhora uzirikana uvuga ngo uriya munsi narishimye bikabije? Kumbaza ibibazo bikomeye. Ntabwo bikomeye. Birakomeye anje. Ibintu byanshimishije. Ibibazo kirakomeye. Ikintu cyanshimishije koko ndakibura, ndagishaka nkakibura. Icyakubabaje se wasi cyo kizi? Icyambabaje? Anje, iki kibazo nubwo gikomeye rero, ni byinshi bari byinshi ariko ngiye nko muri kariyeri y'umuziki wanjye, ikintu cyanshimishije ni ukubona kontra muri Marriott Hotel. Byari bigoye kuko yari competition ikomeye cyane, ndetse harimo n'amabanda akomeye navuga ko yaranaturenze. Byaranshimishije nyene cyane kubona iyo kontra. Ikindi cyanshimishije no gufungura YouTube channel, nawe wenda ndayifite yanjye ku giti cyanjye. Uvuga ngo ufite YouTube channel nawe? Nanjye mfite YouTube channel yanjye. Igitwa gute ngo n'abakurikiye Umurwa TV baze bareba ihangano byawe, kuko uri umuntu uririmba neza? Hari uwavuga ati ndashaka kuzajya mura ndeba indirimbo za Kajo, watubwira? YouTube channel yanjye yitwa Kajo Guitar. Kajo Guitar niko yitwa. Okay, ubwo abakurikiye Umurwa TV mukore subscribe, mureba amavideo bashyiriraho, murabona yuko azi kuririmba. Hari n'ibindi buri ateganya kugenda tugezaho. Tugarutse mu by'umuziki, aho ugeze urumva umaze igihe kinini, watangiye ukiri mutoya kugeza ubu ngubu nta mbogamizi barahuye nazo ku buryo uvuga ngo ibi byose nabinyuzemo ariko still ndacyakora? Imbogamizi mu muziki zibamo cyane cyane noneho mu gihugu cyacu nyine mu Rwanda ho ubusanga nko kwigurira gitari nk'iyi ukiva ku ishuri bigoye, kubona 100,000 ukavuga ngo urabishoye mu kintu kizakwinjiriza wenda bitinze ni ikibazo. Izindi mbogamizi twagiye duhura no kubasha kubona abantu nyine benshi mbese kumenyekana. Njya nibuka turi ni Butare tugitangira gukora nka bande, byari bigoranye cyane kubona ibyuma dukoreraho repetition. Urumva twatangiye turi bashya mu muziki nyine uri live, none kugira ngo duhuze wasangaga nta ngoma twabaga dufite, nta gitari, ariko tugashyiramo ingufu cyane. Tukaba tugiye nko gucuranga nk'ahantu mu gitaramo, twigeze ndabyibuka twigeze gukorana na Urban Boys, nabo basaga nk'aho bakiri hasi batari bakomera cyane. Turakorana nyine turi underground, badufatanya nyine ngo nk'abandaground, turabanza turacuranga, ariko ibintu twakoze ntago nabyibagirwa. Zari imbogamizi zikomeye cyane, urumva byaturukaga hanini kubura ibyuma, kubura ingoma, kubura ibicurangisho, ibintu nk'ibyo byose byari bigoye. Okay, ndumva urabizi nk'uko hano mu Rwanda bimeze, abantu bavuga ngo abahanzi, umuntu wagiye mu bintu by'ubuhanzi by'ubustar anywa ibiyobyabwenge, ibyo ngibyo bivugaho iki? Mu by'ukuri byo abahanzi bibabaho cyane ibyo bintu byo kunywa ibintu nyine by'ibiyobyabwenge. Ariko ntago ari bose, harimo abantu nyine bifata bagakomeza discipline yabo. Ubona biterwa n'iki ko abenshi usanga yuko hari n'uvuga ngo nge sinabona indirimbo nshyashya cyangwa sinakwandika nta kintu nafashe? Biterwa n'iki? Ahanini biterwa hazamo no gushukana. Niba umuntu akubonye utangiye kuririmba ari kariyeri yawe y'umuziki akakubwira ngo akambwira nk'urugero ngo Kajusha ngo rwose ngo niba ugiye kuri stage hariya turirimbiranye, utasomye ku kantu nta gushaka kugira forume zo kuririmba, ugasanga nawe kuba bikubwira kenshi biragezeho bikugiyemo, ukumva nyine nawe waracitswe, bikaba ngombwa ko
usomaho nyine, ariko ntabwo ari bose. wabwira iki nk'umwana uri kuzamuka wenda ari afite izo nshuti zigenda zimushora muri ibyo ariko atarabijyamo neza, ni iki wamubwira yuko wenda byashoboka ko yabigeraho atagize gutyo, mugire nk'inama? Okay, mu by'ukuri ibiyobyabwenge ntabwo ari byiza kuko njye nta nubwo njya mbikoresha rwose. Inama namugira, niba atari yabikoresha na rimwe, ntazumve inama cyangwa ubwo n'ubushukanyi niko nabyita bazamugira bamubwira ngo niba utakasomyeho ngo ntabwo ushaka kuririmba neza. No, ntabwo bishoboka, ahubwo biterwa wowe n'ubwawe, discipline wihaye, ingufu wabishyizemo, exercise cyangwa imyitozo ukora buri gihe iragufasha ku buryo uramenyera, uko ugenda ukora uramenyera, gahoro gahoro bikagenda biza. Okay, ubwo rero noneho umuntu udukurikiye yakumva yuko ushobora no kugira ikintu gishyashya uhimba ugahanga ukanagera kure bitabaye ngombwa yuko ukoresha ibiyobyabwenge. Twigarukire Kajo, ese ujya unywa ku nzoga, ari ibintu birimo alcohol wowe ujya ubasha gufata mu buzima busanzwe? Inzoga rwose ndazinywa ariko ntago bikabije, ndazinywa ka skoro nkakanywaho rwose kamwe tubiri dutatu, ariko ntago nsinda ngo ngaragurika hariya cyangwa nkubita 8, ariko nywaho gakeya. Nuvuga ngo ntago urasinda aho waba waratangiye kunywa inzoga? Oyanje gusinda rega buriya biterwa n'umuntu. Gusinda buriya abantu bashobora kukubona wasinze kandi wowe wumva nyine uri tayari, cyangwa ukumva wasinze abandi babona uri tayari. Kuri njyewe ntago nigeze gusinda aho rimwe, ariko ntago byari birenze cyane, handi nyine utakontrola ariko bitarenze cyane. None se nta kintu waba warakoze nubimenye nyuma bakakubwira ati uzi ibintu wakoze amabara? Oya, ntago byigeze bimbaho. Iyo ndi kunywa ndi controla, ndigenzura kabisa ku buryo nta kibazo kimbaho. Okay, urakoze. None se Kajo, ugize nk'amahirwe yo kuba ministre w'umuco na siporo, ni igiki wafasha urubyiruko n'abantu muri rusange? Urubyiruko rero buriya urubyiruko ruba rwifitemo impano zikomeye cyane zirenze. Ikintu nafasha nabishyiramo ingufu cyane. Ufite barabikora ariko ntago bishyiramo ingufu cyane. Urubyiruko tuba tubikeneye ngo batwiteho, bamenye impano dufite, batwibandeho cyane, ariko mbona biri kuza. Nje rero bibaramutse bibaye najya mbegera n'abakuru, nkabegera nkegera urubyiruko, nkajya muri za kaminuza nkabasura, nkareba ibiriyo, nkajya mu masegonderi nkareba ibiriyo, ku buryo niba afite impano yo gukina cyangwa gushushanya tuba tubaza abantu nk'abo ngabo. Okay, twigarukire, waduha akandi karirimbo gakubita? Kandi karirimbo ndirimba k'ikinyarwanda cyangwa ak'ikinyarwanda? Ikinyarwanda. Koko inshuti nizibura, habura izo kwizerwa, narabakunze benshi, imico yabirananira, mbura n'umwe twazubakana, urugo ngo ruzakomere. Benshi nizera wowe gusa, humura sindakubangikanya nabo. Nakomeje gushakashaka imyaka itari mike, ngera ho ntangira kuvuga ko ntazongera gukunda. None amahirwe yaransekeye, uko
byageze aho ndakubona nakunze benshi nizera wowe gusa humura sinzakubangikana nabo nakunze benshi nizera wowe gusa humura sinzakubangikana nabo wow urakoze cyane pe none se nagusaba akaririmbo niba nkazi ndakaririmba akaririmbo akariko kose ka Don William indirimbo nziye ni ihera nyamunda kumwitiranya na Kenny Rogers kubera ko bajya baririmba indirimbo zijya kuba zimwe ariko ndayifite nubwo ntayibuka neza ariko ndayifite kandebe okay twagiye superstars, organic food and foreign cars. I don't believe the price of God, the certainty of growing up. The right is right, the left is wrong. The north and south can get along. The least is east and west is west. And being first is always best, but I believe in love. I believe in baby. I believe in mom and dad, and I believe in you. I don't believe in heaven ways for lonely doors who congregate. I like to think of God is love. He's down below, he's up above. He's down below, he's up above. He's watching people everywhere. He knows who doesn't care. And I may not deny man. Sometimes I wonder who I am, but I believe in love. I believe in babies. I believe in music. And I believe in you. And I'm not ordinary man. Sometimes I wonder who I am. I believe in you. It's true. And I believe in you. kari gakomeyemo gitari byagutwaye igihe kingana gute kwimenya kuko ndabona urakora ibintu byinshi pe ubundi gitari byantwaye ntago navuga ngo byantwaye igihe kingana gutya nyitangira nayitangiye banyigishaho utuntu dukeya turi dutangiriraho nyine turi basic nyuma yaho rero kubera ko nari mfite notion kuri musique ibintu byibanze cyane nari nzi theory muri musique nagiye nigisha ibindi gitari ibi byose ndi kubona ncurangana nabyigishe kubera umuziki nyine nari nkuzi kuva kera muri 2006 ariko ubwo natangiye kwicuranga neza muri 2015 ndi hafi kurangiza kaminuza nibwo natangiye rero kwiga ibintu bishyashya nkajya nkurikira abantu kuri za YouTube kuri Instagram nkanakura n'amasomo kuri Google niho nagiye menyera ibintu byinshi
none se Kajo wigeze kutubwira yuko waririmbye muri korali ukiga muri universite ukaza no kuza ese korali byarangiye ubwo ngubwo kwakunda abantu b'abasitari ugasanga bibagiwe aho byaturutse? mu by'ukuri kuvanga ibintu na korali biba bigoye kubera ko hari igihe ugira gutya bakaguhamagara ngo ujye kuririmba nyine ugiye gukorera amafaranga ugiye gukora ikiraka ugasanga korali wishyize ku ruhande mu kuntu ariko ndagerageza nkabipanga byose burya kuririmbira Imana ni byiza ntabwo ushobora kwibagirwa Imana iyo kuvuga ngo uracyaririmba ndacyaririmba kuko iyo wibagiye Imana nayo irakwibagirwa burya none se ntago waturimba indirimbo nyinshi zitandukanye ariko nta ndirimbo y'Imana wigeze uturirimbira na akaririmbo wacishamo niba ukirimba muri korali kuko kako muririmba aho ngaho birakomeye ariko ntabwo nakabura hari indirimbo kagashake ndagufasha nanjye njya nsenga yego hari uturirimbo tw'icyongereza nshobora kuturirimbaho reka ngerageze k'icyongereza kuko ndirimba muri korali buririmba icyongereza ngize Imana ndaprovise ino ndirimbo ndayikunda cyane. Kajo nk'ubu ngubu uhuye n'umukobwa akagusaba yuko mukundana wabyakira gute wabyitwara mute? Umukobwa akubwiye ngo rero ngo mukundane urabanza ngewe ku giti cyane nabanza nkareba se umukobwa ni aje ameze gute nkabanza nkamwigaho ntabwo nshaka guhita nemera nabanza nkamwigaho nkareba imico ye nkareba buri kintu cyose kimuranga. Hari ukuntu abantu hano mu Rwanda cyane abakobwa bavuga ngo sinabwira umuhungu kuko bazi yuko wenda ukuntu abahungu babyakira wowe aje akakubwira Kajo ndashaka ko dukundana wabyakira nk'ibintu bisanzwe nkuko nawe wagenda ukabimubwira wabyakira? Biba bigoye umukobwa kukubwira ko agukunda burya akenshi nyine mu muco wacu biragoye kuba umuntu ahita abyakira ariko abimbwiye ngewe ku giti cyanjye byangora cyane kubyakira. Okay Kajo urakoze twigarukire dufite amakuru yuko wateye umukobwa inda ibyo bintu wabivugaho icyo batubwiye ko wateye umukobwa inda ukamwihakana? Ayo makuru ntayo rwose ntayo barababeshya. Kajo duhamiriza ukuri uduhe facts zigaragara kuko twebwe twaje hano batubwira ngo uriya mutipe no kugira ngo ngire ubwoba se nta mukobwa n'uwo twakundanye twahoraga mu nzira nkamusuhuza gusa ntawe pe nta mwana ntawe kabisa nta mukobwa nigeze ntera inda ntawe. Uratubwiye ngo no mwakundanaga mwahuriraga mu nzira gusa ni ukuvuga ngo ntago urasoma w'umukobwa cyangwa? Nta mukobwa nigeze nsoma cyakoze rimwe Kajo kumeze nk'umuntu ubeshya ntago nabivugira ahangaha ibintu byo gusoma umukobwa rero tubwire waramusomye ahubwo byari bimeze gute bwa mbere? nta mukobwa ntago nigeze musoma cyakoze twaraganiraga tukicara nyine tukaganira ku bintu nyine bitwubaka ntago twigeze tujya muri ibyo bintu nyine byo gusomana n'ibiki byose. None se Kajo twigarukire ku muziki kuva aho watangiriye kuba wacuranga waririmba niki bimaze guhindura mu buzima bwawe? Kuva natangira gucuranga nanaririmba no muziki wa live byamfashije ibintu byinshi kugura ibyuma bimwe na bimwe ubu nuko muri kubona gitari gusa ariko hari ibindi naguze bitandukanye ibintu bimfasha nyine mu muziki wanjye. Ikindi byanyunguye byatumye menyana n'abantu benshi ubu mfite abantu benshi haba mu Rwanda haba muri South Africa hose haba no muri Amerika n'i Burayi mfite inshuti rwose twamenyanye ku buryo ngiyeyo nagenda nisanga. Ndumva ari ikintu kiza umaze kugeraho n'ibindi bikiza. None se Kajo watubwiye yuko na mukobwa murasomana ariko se haje nk'umukobwa akubwiye ati ndashaka ko turyamana akaza akinjira mu nzu yawe wabigenza? Umukobwa yaba ari nk'indaya urumva we ntabwo ari ngombwa ngo indaya hari ukuntu mwawe cyane ukora ahantu hari suppose abantu bose baba bakureba abantu benshi baragukurikira nyine umuntu
ndamukunda pe nk'uko kundi twumva abantu ngo bakunda ba Chris Brown basaze ngo mubonye byagenda gutya umuntu akavangiye Kadjo ngiye nakwinjira mu nzu akabifatamo gahunda ku buryo yazana iwawe akavuga ngo turyamane wabigenza anje kuri nge nk'icyo ni igishuko mbese biragoye umukobwa ashaka kuza akaba yakubaza ikibazo nk'icyo ngicyo nako nukubikubwira akakubwira ibyifuzo bye nyine kubera ko yagukunze kubera ko yagusanze uri kuririmba kuri stage ukumva akugejeje ikibazo nk'icyo ngewe ku bwanjye abimbwiye byagorana hari igihe umusore nyine abasore tukunda kugira ibintu by'ubushyuhe n'iki bisaba kwifata ushobora kubijyamo ubuzima nyine ukabuhata ntago nahita muha igisubizo nyine ako kanya nawe byagorana kuba biragoye Kadjo uri kuvuga ngo biragoye ngo ni ibishuko dufata urugero rworoshye uvuye kuri stage hariya Marriott ugiye wenda nko muri toilette umukobwa araje agusanze maravuze Kadjo ntago ncika wabyitwaramo ngo ntago mucika yabaje nk'umuntu witerabwoba ngo kabisa yabaje nk'umuntu witerabwoba yasiterabwoba ahubwo urabona hariya niba muri kuririmba abantu baje gusohoka baje kuruhuka hari ukuntu uririmba nk'uko wabivuze umuntu akagukunda akagukurikira ku buryo ujya no muri toilette ari gukurira akavuga ati ndagiye biragoye ntago yapfa guhita mfatisha kubera nyine ntago yapfa kwizera umuntu kuko ntago musanzwe mumenyeranye ni umuntu mushyashya n'iki cyakoze nabimufashamo mu buryo butari ubwo kuryamana nawe cyangwa iki nkamuha time nkamuhigiye nkabwira nti rero sasa ibintu bimeze gutya ubu ntago ndi tayari mu buryo nyine bwo kumushuka nkabwira nti ngewe next time uzagaruke yuburiya yushyizemo time hagati y'iri kuvuga ngo wamuha rendez-vous ni nko kumuha rendez-vous ariko itazagira ikintu igeraho ese Kadjo reba nk'ubu ngubu COVID-19 igitangira hari abantu babwiye ngo muguma ahangaha ntago mwemerewe kujya mu ntara wenda iyo uba ufite nk'umushyitsi waje kugusura w'umukobwa byari kugenda gute muri icyo gihe icyo kibazo kirakomeye hanje umushyitsi w'umukobwa mbona ntabwo byari kubaho nabyo dufate n'urugero rworoshye wa mukobwa wamuhaye rendez-vous wamubwiye dufate indi gahunda yaje wenda aba nko mu ntara muri kumwe deja uribuka ibihe mwagiranye yanze yuko ugenda gutyo gusa byari kugenda bite twari gushaka indi gatabamo ntago twabana kubera ko aho harimo ibishuko yaba agiye guhinduka nk'umugore wanjye ntago nakwemera kubana nawe nyine tu ngira ngo wari kwita ufatiraho kuko nk'ubu ngubu hari abantu benshi babanye bigenze gutyo kereka twari dusanzwe ari umusheri wanjye birashoboka ko yahaba ariko nabwo akarara mu kindi cyumba ntabwo twarara mu cyumba kimwe kuko aramutse araye mu cyumba cyanjye byari ibindi bintu bikomeye ngewe ubwo icyo gihe icyo ntabwo ibintu bikomeye nibyo umukobwa ashaka nibyo ashaka nawe ntabwo yaba yaraje azi ko covid ihari ariko aramutse yarabipanze nyine akagira amahirwe covid ikaza ngewe ubwo icyo gihe yaza nkamushyira mu kindi cyumba yaba ari umuntu utari umusheri wanjye nkashaka ubundi buryo ahantu dukodesha n'icyo tugafatikanya iminsi ikicuma ndumva Kadjo bitoroshye kumufatisha none se Kadjo twigarukire umuntu ashaka kujoininga Salus Music Band avuga ati ngewe ndumva mfite impano yanjye nzi kuririmba nzi gucuranga hari ikintu mwamufasha ku muntu ushaka kujoininga band urumva ahani niyo bande nyine navuga ngo yateye imbere hari ahantu iba yaranyuze mu mvune zitandukanye kujoininga rero bisaba ko uza hari ikintu byibuzuzi niba wari umuririmbyi ukaba uzi kuririmba ufite na repertoire playlist indirimbo nyine zihagije n'ijwi ryawe kamera kuko turabanza twumva ko ubundi nanjye namvuze umuntu ubizi azi kuririmba azi gucuranga okay uburyo dukunda gukoresha cyangwa system ni kuza kenshi ahantu tuba turi gucurangira akagenda areba buri munsi ibikorwa turi gukora akaba ari hafi aho akadusaba nk'indirimbo akaba yaririmba bityo tugenda twiyumvanamo kuko ntabwo ushaka kuza ngo ndashaka nyine ngo muhite mushyira muri bande bisaba ko
bitwara ni ukuvuga ngo uko mwatangiye icyo gihe mwiga muri universite ubu ngubu mwariyongereye cyangwa muri cyari babandi? twariyongereye, twatangiye turi nk'abantu nka batanu, ariko tumaze kuba abantu 11 na 2 na 3 gutyo na 3. Yego. Wow. Kajo, waturirimbira kandi karirimba, ese na musitari wo mu Rwanda wavuga ngo uyu nguyu mbona bikora kurusha abandi? Nuhe musitari wo mu Rwanda wemera? Musitari wo mu Rwanda ni benshi ngiye kubera ko ndi umunyamuziki buriya nemera umuntu ukora ibintu ubona bimuvuyemo. Bruce Melody buriya ndamwemera cyane. Afite impano, harimo n'abandi bagenda baza, ariko indirimbo ze ntabwo njya nziririmba nubwo mwemera kubera ko ngiye buriya ijwi ryanjye riba riri hasi, ntabwo napfa kuziririmba, ariko nka Ndi Bumuntu buriya njya ndirimba uturirimbo twe. Ririmbire kamwe muri utwo turimbo twa Ndi Bumuntu. Okay. Wateye imbuto y'urukundo, iyo mu mutima wanjye ndarwumva rugenda rukura buri munsi. Darling, have I ever told you how much I adore you? My queen, my lovely Valentine. Igomila, let's forget about time. There's a fire burning in my heart every time I hold you in my arms. Ese nahera ngusiga, I'm yours and you are mine. Nahura byose ariko wowe sinkubure. Uri indirimbo nandikiwe n'ibiganza bya rurema. Now I believe in love, oh baby. Wow, urakoze cyane Kajo. Watubwira inzozi zawe mu bijyanye n'umuziki? Inzozi zanjye mu bijyanye n'umuziki, nyitangira umuziki ntago nabikoraga nk'ibintu nzakora nyine mu buryo bwo kwigaragaza nk'uko uburyo bwo kuba umusitari, ariko kugenda nyine ukunda umuziki uragera ugasanga rimwe na rimwe bikenewe, ariko inzozi mfite ubundi ni izo ko umuziki uzanyinjiriza nyine amafaranga mu buryo budenzeho ubwo naringezeho. Numvise ko mfite YouTube channel, ndashaka ko izanteza imbere mu buryo buri financial, uburyo bw'amafaranga. Nkashyiraho ibikorwa byiza, ndateganya no kwigisha abantu music kuri YouTube channel yanjye nyine, ku buryo nzatanga ibintu byiza kandi nabyo bizanyinjiriza mu myaka iri imbere. Niki twasoza ubwira abantu badukurikiye ku Murwa TV muri aka kanya? Abantu badukurikiye, mbere na mbere nababwira ko umuziki ni mwiza, umuziki utuma abantu baruhuka, nanjye ndaruhuka cyane. Inama nagira abantu badukurikiye Umurwa TV nuko ya mbere umuziki buriya ni ikintu cyiza cyane gituma umuntu aruhuka muri we, gituma utuza, niba wari ufite stress ikaba yashira. Iyo niyo nama ya mbere nabagira. Hanyuma indi nabagira ni mu following cyangwa mu subscribing kuri Umurwa TV, kuko bafite ibintu byiza cyane. Nge nabakunze kandi n'ikindi gihe rwose muzanyerera nzaje. Twongeye kubashimira rero abari badukurikiye, nahangaha dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi.
tubashishikariza gukomeza kureba ibiganiro tubagezaho, mukora subscribe, musharinga, munakora like. Ciao naho ubutaha.